Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe cuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Uyu munsi turi tariki 6 ukwezi n'ukwa 5. Te waransetse n'ukwa 5 umwaka n'ibihumbi 2024. Ito wiriwe? Kunseka cyane. Bibaho. Twatangira se? Icyo usabwa ni ugukora subscribe, ugakora share, ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi. Theo, tutangirire heza. Fata mikrofone. Tibwira ko ari zazindi zindi imvura iri kugwa. Okay. Joyeux anniversaire kandi. Merci. Merci merci cyane kabisa. Kunzi bacu. Reka twinjire muri update. Yeah. Reka update kubera ko dufite amakuru menshi. Dufite amakuru menshi. Dufite amakuru menshi cyane. Yeah. Aha, Theo, reka twinjire muri update. Umujyi wa Goma ukomeje kwakira impunzi nyinshi zivuye mu bice bya Zangungu n'ibice bya Zarubaya za Bihambwe n'ahandi, ariko izo mpunzi ni impunzi zidasanzwe. Kagira inkuru. Ubwo se urumva ari bande bahunze kuri wowe? Ni abazarendo. Nk'uko ubivuze niko kuri. Abo bita abazalendo barimo barahunga ari benshi. N'umuyobozi wabo general major nange kumwita ngo ni lieutenant general, general major Mayanga Janvier. Benshi ku munsi w'ejo bambazaga bati Mayanga yapfuye. Ati reka ngerageze no mu kiganiro nimugoroba nabwo ati rero ngiye ntago njya ntangaza amakuru ntazi. Amakuru nzi yo ndayatangaza, gusa turaza kubaziriza mu kiganiro cy'ejo. Tuzagira dute, tuzabagezaho uko bimeze. Mu by'ukuri rero ukuntu ibintu bimeze, Mayanga yari hari azaruzira ntaka biza kurangira ibice yarayoboye, abazarendo yarayoboye bifashwe bifashwe n'abarwanyi ba M23 aho yarari ahita ahunga anyerekeza mu bice bya za Bukavu. Gusa amakuru ahari nuko atageze Bukavu, ahubwo bamwohereje ubwato ahantu ya nagiye kuvuga muri ya mvuga yacu yo muri Congo, reka tuvugana yashikiye. Bamwohereje ubwato ku buryo muri uyu mugoroba arabageze Igoma. Ikindi abayobozi b'abazalendo banyatura bakomeje kugera mu mujyi wa Goma. Uwo bita Shamamba arahageze none aha ngaha. Nawe baravuze ngo yapfuye. Oya, we urumva yarahunze. Mutayomba we aracyari mu misozi yo hirya iriya, ngo niba ari hirya Louise uba wenda kugera ahantu bita Inumbi. Mu by'ukuri rero umujyi wa Goma wari usanzwe ufite umutekano muke. Uyu munsi hajemo abazalendo basanga abandi bazanye imbunda, barapiye inka, barazipiye barazitwara. Bamutayomba urumva kuko n'uyu munsi nawuze mbona abantu barimo gutabaza bati nyaboneka nyaboneka inka twazikurikiye baturasa hejuru tugira ubwoba, ariko zagendaga tureba. Urumva noneho uyu munsi rero niho bari kuza mu mujyi wa Goma. Theo, ni iki turi bwitege? Baba ngo ntago bakeneye ngo wambaye civil, ngo ntibakeneye umuzalendo mu mujyi. None yaramenyereye kwiba mu rubaya amabuye, yaramenyereye kwambura umuturage, none none bo ntago twavuga ngo baramuzanye, ahubwo bo bari kureba bakavuga bati ese tujye gatoya ntago biri buvemo mu mashyamba. Ahubwo afazari ntago twajya Igoma kuko aba bose bacu badutumye icyo cyerekezo urumva,
reka tujye mu mujyi wa Goma turebe bose bari kubomokera mu mujyi wa Goma banyuze kubomokera mu mujyi wa Goma impamvu ni iyi buriya bageze za Minova nageze Minova basanga Minova yabaye yagoswe buriya kugeza ya masaha Minova yagoswe ariko ntabwo bayifashe oya ntabwo bayifashe Minova iragoswe ariko M23 ntirinjiramo ariko abenshi mu bazalendo cyangwa se abanyatura nabandi n'abasirikari ba FRDC bayivuyemo uretse abandi bakeya bagicunga defense ariko Minova yo iragoswe abenshi bagiye burira amato bagenda yego ari nabo bangabo bari kugera hehe mu mujyi wa Goma bari abavuye za rubaya rero na zangungu na za ruzira na za ruzira ntaka na za rwangara na he hose mu rwangara no kuvuga ngo bageze Minova babona ntayandi mahitamo baravuga ati yewe nta guhunga rubaya nta guhunga mu rwangara nta guhunga ingungu ngo ze Minova hone none kure kubi hariye urumva uyu munsi rero bageze mu mujyi wa Goma bageze hafi ya za Minova hirya gato y'abahita nibari bahita ngukira bahita burira indege nako ubwato indege yo ntabwo ihagera uretse reka ubuteshwa kwagera ko nabwo ubu ngubu ntiyagera bitewe nuko babatinye yuko bashobora no kuyirasa yes bageze i Minova barareba ati aha ni kure kubi bahita burira amato bageze mu mujyi wa Goma urumva byoroshye umujyi wa Goma ni ikibazo umujyi wa Goma ni ikibazo ntabwo byoroshye none bazanye n'imbunda zabo basanze abandi aho ngaho bari bamenyereye gusahura kwambura abaturage urabona biri bugenda ute narakomeza kandi abayobozi bamaze iminsi bavuga yuko abayobozi bamaze iminsi bavuga yuko ngo umujyi wa Goma wegiye ngo ni safisha safisha Goma none se safisha Goma ahandi bari bariho si muri Kongo ubwo nyine baje basanga abandi ibyigomeke ariko nite ibintu byo safisha ngo Goma bagishe wasi safisha Kongo urumva umuturage hari atagiye gukubitika umuturage ni ubigorewemo ariko ibi bintu hari icyo biri gusura kuri njyewe hari ikintu biri gusura kandi kiri hafi sinkivuze ntacyo mvuze gusa ibintu bifite ikintu birimo gusura gusa ikintu kigaragaza ko hari abantu batanareba kure urahungira Goma se iyo ujya warikare biragoranye muri ya warikare ni kure cyangwa bakajya Kavumu Sud Kivu birashoboka ariko noneho se Kavumu naho nibahabasanga erega buriya mu mitwe yabo bumva ko byanze bikunze Igoma itazafatwa mu mitwe yabo niko bumva mukanya turaza kugaruka iyo mitwe rero nge niyo ndashaka kumva nuko iyo mitwe igenda ikica abaturage ahubwo barihutisha iherezo rya Goma simvuga iherezo ryo gushyira ryo gufatwa bashobora kuryihutisha kuko icyo bahunze uwo bahunze bamuhunze kubera ko yabarushije imbaraga niko bimeze none se aho bagiye ari abanyembaraga nke izo mbaraga zabatsinze n'ubundi zirahari nako kandi gusa njye nibaza hari ikintu nsigaye nicara nkibaza ubu M23 niyatanze amasaha 72 ntazarangira ejo nagize ngo nibya bindi bivugwa hirya njye nabonye video 72 umwe mu bantu muri AFC atanga iritimatumu
yatanze ultimatum ariko wabonye amahanga ko yatangiye guhaguruka urya rwaya yavugishije abantu ibintu byinshi ntabwo nazo ko rwaya ifite agaciro kurusha goma rubaye impamvu ifite agaciro kurusha goma namabuye agaciro niriya turumarine turumarine rizarwa mu rwangara hirya usanga ujya zanumbi hari kolta kolta ni mu rubaye hari kasiterite kolta na mangano ni mu rubaye nimba ari manganeze sibyo bitatu ya urumva mu byukuri ubaze neza ikintu kiriho nuko ese umujyi wa Goma uramutse nkuko AFC bivuga watatswe aba bantu bose bajyaye reka ricyo tugira ikiganiro mu kanya aba bantu bose bajyaye iki ni ikiganiro cy'umuriro barajyaye kuko hari ikibazo uza kwibaza gikomeye mu by'ukuri inzira basigaranye n'u Rwanda rwonyine n'ikivu kandi u Rwanda mu ngenga bitekerezo bashyizwemo ngo nirwo ruri kubatera uko bazi ya nibyo reka turebe noneho twinjire muri update zindi icyo turakira bikiganiro tunarebe kuza mu wenda mu masegima y'ikiganiro turi buze kubagezaho mu kanya twabateguriye ya aha reka twinjire muri Nyiragongo Nyiragongo FRDC na bafatanyije kugeza magingo ya ngaya barimo barigurugamba barimo barafata za green coordinates bakoresheje utudrone ari nako M23 nayo bicara bakabagatangira guhangana na twa tudrone baturasa urumva gufata green coordinates egari kwitegura iki imirwano gusa muri Nyiragongo kugeza magingo ya ngaya nta kibazo tujye muri Rucuro Theo tugaruke muri Rucuro Rucuro buri ubona aho bita Kanyabayonga hari ingabo bamenye ibikoresho bamenye ibibunda bamenye bahigiye yuko M23 bayikura muri Rwindi Kanyabayonga uyu munsi hatabaye urugamba mu ijoro shaka kubejo cyangwa ejo bundi kuko FRDC amakuru nkuna muri FRDC n'imbere navuga yuko byanze bikunze bagomba gukura M23 muri za Rwindi bakayirukankana bakageza za Kikuku za Kibirizi za Nyanzare kicanga hose bakayikuramo za mweso abandi bagaturuka uyo za Nyamyirima bakabirukaho none ubwo reka dutegereze yageze bari n'imivendura yafashe bari nanjye nicyo ndi kwibaza ese nibabonye komanda mushya General Kabundi wari waje mbere se ntireba M23 amasaha 48 General Chico birangi 42 aza kurangira ari we birukanye none se ahubwo abagabo nibahigane nibarutanwa sinyo ni kukubwira nyine ko barutanwa ubwo no kuvuga ko Kabundi nawe agiye gushyira wake kugira ngo byibuze Kinshasa nayo ivuge ati wa muntu twohereje kameme niba ari umuntu uzi bariya abasore ni Kabundi kurusha abandi bose arabazi ntibabanye se buriya se yaje yashyize ukuboko hejuru mu nama niwe ushaka kuza sukuru uko bagira ahubwo baramuzanye genda bene wanyu bazi kukurasa icyo bisobanuye icyo tuvugisha ukuri icyo bivuze ko bari umuriture baramuriture nyine ntabwo barimo bigaragambye se ubibona na ntuzi z'abajenero ziri gusohoka audio ngo bazanye Kabundi ni mwene wabo wa bande harya ngo ni mwende wa Makenga General Makenga muri CNDP ni warungirije ibintu nk'ibyo barabizanye ubwira se ko uwo muntu akunzwe n'uyu mayanga nawe ntakunzwe yakundwa ate n'abarwandofone kandi icyo nicyo kibazo gihari ntabwo bishoboka yes
n'uyu mayanga makuru dufite rubaye bayifata ntibari bamurashe bari bamurashe iwe n'abarundi ngo nyebote muko munasemba kinyarwanda bazi gutandukanya ikirundi ni n'abavuga no kinyarwanda ni kinyarwanda reka da bazi gutandukanya urumba se babitandukanye babitandukanya gute biragoye baci wewe uriya uriya nani yibeshe donc amahirwe kabunda sigaranye no gutsinda gusa ibyo bari gupanga atsinze safa ariko yibesha gatsinwa ngabandi bose n'urwo gupfa none aramaze igihe kinini asa nkufunzwe imyaka irenga 5 none bamukatira 50 cyangwa bagakatira urwo gupfa n'urwo gupfa akusuko buryo ari mu mazi abirawa reka tumureke ndamuraburiza tutamuraburiza deka nkuko twatumaze kubibabwira rero irwindi Kanyabayonga ashobora kuvuka imirwano isani saa kuko FRDC iriteguye yamaze kumena byose ariko waruzi ko tuyatuvuga ikintu nyuma y'iminsi ngahe cyangwa umunsi umwe kigahita kiba nukujya tubisengera ibi bindi bibi kuko ntabwo ibyo tuba tugamije ari ukuvuga ngo twavuze ngo hazabika ibi kikaba ngo tubyishimire ahubwo bijye bitubabaza ufite twebwe gikumirwe hari abantu bumva ko igihe imirwano izabitakiriho tuzakora n'ibindi niba munabona twizaniye ibindi biganiro nuvuga ngo tuba tunamenyereza abantu bakurikire n'ibindi biganiro umaze imyaka 11 itangazamakuru yewe ndi kumaramo 17 ntabwo twaje mu itangazamakuru kubera M23 hari abajya hariya rero bakandika muri komenti bakanatukana ngo mugiye guta umurongo wacu ntabwo ari uw'intambara umurongo wacu ni uw'amakuru atandukanye hirya no hino ariko ubona aba ari umukiriya buriya oya ni umukiriya ariko ntibakajya batukana tebo ntibakajya batukana ubwo rero turacyakomeje ubwo tuvuye Rucuru tujye Masisi ahora intambara ubu noneho twongeyeho na Kare muri Side Kivu tujye kujya tuyongera twamanutse iwacu kubamagarambe mugani w'abandika so Masisi uretse ahantu hamwe habaye imirwano ahandi hose hatuje isake mu gitondo bakozanyijeho urumva kuko mu kanya abazalendo n'abayefardc ambulance za ziri gutunda imirambo n'inkomere bakozanyijeho barongera n'abarasa nuvuga ngo bariya bazalendo iteka FRDC isa nkaho iri kugikwepa imirwano gake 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 yes noneho abazalendo bo bakicara bakavuga bati ko muri gukwepa imirwano twebwe turayishoboye baba bishakira no kwisahurira bagiye rero bajya kwendereza M23 kugira ngo bateze akavuyo babone uburyo basahura abaturage bake basigaye hehe isake barangije bajya guteza akavuyo mu guteza akavuyo rero barasi mu kwabarasira rero nibwo mukanya yewe si wenda sinenda gushyiraho amafoto cyangwa mbwire ngo umuntu unafatira amafoto kubw'umutekano we ariko uhakana ko mukanya abazalendo batabazamuye ari inkomere ku mamoto muri abazalendo ntabwo bajya bashyira muri ambulance umve n'ukuntu barobanura FRDC ajya kuri muri ambulance umurambo we na n'inkomere ariko muzalendo no kuzerekera kuri moto urumva mu kanya rero batambukaga bakomeretse babajyana kwa muganga amamoto yatambutse na za ambulance niyo mirwano yabaye ahandi hose karume ni karume pe nta kindi kibazo gihari hirya no hino wenda n'icyaba cyabaye ni twadusasu buriya Theo mu mirwano imbere hari igihe umwe ajya avuga ati rega ndahari akicara akavuga ati ndahari akarasa yarasa ubwo undi nawe akamusubiza akavuga ati oke nubwo urashe rero nanjye ngeze nte ndahari ndasubiza ngayo nguko rero nuko nguko bimeze
Yes. Muri nor ubusinzi kuno zajya manza zayango warira karehe ariko oya karehe karehe turacyara tudufitanye imbibi cyane tuba yego nzajya ngumbayo nitugere bukavu so ubwo nzajya ngumbara nigere bukavu intambara ni ariko nitubyifurize ariko uri kureba se buriya kwa ari turi kuvuga turi gukora ikiganiro aho bagiye tujyana nabo FRDC subizaye mu 23 nyuma cyagiye twajyanye nabo yes ubwo rero atagira uwumva ngo tubwe turi mu ntambara oya nuko tuba twisanisha nibiri kuba aha Theo reka twamamaze mugane societe ya Lomemo Tours and Transport mu byukuri muri Lomemo Tours and Transport murasanga imodoka zo gukodesha uje gukodesha iwacu rero baramugabanyiriza muri Lomemo Tours and Transport nuvuga ngo rwose iyo hageze uragabanyirizwa dufite imodoka zo mu bwoko butandukanye harimo amatoyota V8 amatoyota TXL tukagira amatoyota van tukagira za Hyundai z'amoko zose Tucson, Santa Fe byose ama hybrid tukagira ama Toyota Yaris nako Toyota Coaster tukagira Safari cars ni za modoka zitwara ba mukera rugendo imodoka yariyo yose rwose tuba turi tayari na za pickup uyuje rero uburi umwami ikindi cya kabiri tutembereza ba mukera rugendo muri parike zose z'igihugu harimo Akagera National Park harimo Nyungwe National Park harimo Volcanoes National Park harimo Gishwati National Park ajya Gishwati ari aba parike y'igihugu Gishwati bara num ari umushinga wo kwihuza ubwo ahantu hose heza afite ubwiza nyaburanga hose turahakugerera ushobora kuza kudusanga kuri kudusura kuri website yacu ariyo lomemo.com noneho nanone ushobora kujya kuri Instagram ni Lomemo Tours 7 nimero za telefone buri hano hari telefone igikunda kunsumbuwa reka nshakishe kwa Theo na aho mura nago ndi bujyane hirya nanone turagira dutya badara yanditse ahangaha telefone narimo akamenyetso ko guteranya 250 7 62 79 36 cyangwa se akamenyetso ko guteranya 250 7 78 11 54 54 iyo ni Lomemo Tours and Transport noneho ashobora no kudusanga kuri email address ashaka kutwandikira ushobora kwandika info@lomemotours.com tubahaye ikaze dufite n'amaparitema rwose kwirirwa ujya ku ruha ujya muri hoteli baguca ibifaranga byinshi ariko muri Lomemo Tours and Transport dufite n'amaparitema mu gihugu hose rwose iyo ukeneye byose package yose turayiguhereza nta kibazo Theo twagana muri seed icyo usabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi urakoze cyane Mahisha Patrick muri seed kivu reka duhere mu minembwe nakose mu minembwe reka duhere ahitwa mu bijombo hari abiyita ba generale uwitwa Makanaki n'uwitwa Mupekenya na bakuru baba mayimayi bagome cyane makana kuramwibuka niho ndo cyaza gupanga ngo bagiye kubakata amajosi bose gukata abatutsi hanyuma uyu nguyu aba ingabo ze ba mayimayi bateza abaturage bamanukaga bajya buvira
babambura utwabo barabakubita umwe yakubise komanze gupfa ko numvise yagiye arembye abandi bashwira barashwiragira babasha kwiruka barabasiga ari na makuru yabaye uyu munsi yabaye ejo ku cyumweru hari inkuru mwakomeje kumva mu bitangazamakuru ko komanda wa sekitere ya Uvira umusirikare n'uwitwa René Itombo nawe ni umumayimayi w'umugome cyane ukorana na Yakutumba bavuye Kinshasa bahawe amabwiriza yo gutera minembwe yo gusenya abaturage birwanaho bayobowe na Colonel Makanika na Sematama ba mitabu n'abandi kugira ngo babasenye babarangize iyo nama rero yujujwe numvise ko mukanya muri iri joro hari abasirikare benshi bavuye Uvira batangiye kuzamuka imisozi usinkuru turacyarimo tuyikurikirana ariko ntabwo ibi bihangayikishije twirwaneho kuko n'ubundi minembwe batasenye kuva 2017 bizabagora hari nabo bariteguye imana rero ize kurinda abaturage bagiye guterwa na leta yabo hano hari umuntu witwa no muri etena colonel yitwa Sebagabo umugabo hari urya abantu baremwe gutandukanye uyu muri etena colonel akorera mu mujyi wa Bukavu ariko yanga bene wabo we mu nationaliste ngaho ngo akunda igihugu ajya ku mateleviziyo gatukana uyu yatutse Makanika birambabaza ese ni umusirikare etena ko ejo bundi yari major uyu Sebagabo ndamuzi urabyumva none hakabundi bitwa Miringanya Barnabe uvugira abavuga mu Kinyarwanda muri ST naramwumvise ejo bundi bongeye kumufunga kandi yaramaze imyaka hafi ne muri prison baramufungura arakomeza aravuga hari uwitwa Amirado no umupasiteri wibaraka uribuka basenya hitwa bibokoboko barahunga bagera ibaraka abanyamurenge bahutazwa baterwa wabunye gasaza kamwe bamayibo bakubitaga hasi uyu nguyu Amirado niwe wabavugiye babacumbikira mu rusengero agenda afata abantu b'umutima mwiza ibi yarabifunge bamukatiye imyaka itanu reba uyu mwene umubembe uyu Amirado uyu nguyu Miringanyo wanzari umupfu rero bavugira abanyamurenge ariko uyu Sebagabo mwene wabo aje hariya agatukanaga agatuka twirwaneho bavandimwe mumbabere ngiye Theodori nibyo nahisemo ikitagenda tujya tukivuga abanzi batuvukamwo bacu tujya tubavuga cyo kimwe n'abandi bo muri mujye muri noro kivuga mwita ndi harya muhizi muheto muhizi nongeye kumva ijwi ryiwe ari gutukana nawe hanyuma mu Burundi mu baturanyi ibisasu byari bitewe mu mujyi wa Bujumbura Kamenge mu kabare mu tubare tubiri byakomerekeje abaturage ikindi nuko Tshisekedi bari babeshe ngo gufatwa kwa Rwaya kwahise gutuma Tshisekedi agaruka ntabwo yagarutse se ngo aracyafite iminsi itandatu hanze ngo azagaruka nyuma y'iminsi itandatu n'itangazo ryavuye muri perezidansi ngo azagaruka nyuma y'iminsi itandatu ariko yari yavuze ngo kubera bariya abaturage ngo baguye hariya mu nkambi ngo aragaruka ashobora kuba yaraperereje agasanga abasirikare bari bo babishe arangije aravuga ati ningaruka se nanone bikongera bigasakuza bizagende gute ari njye wabishe urebe ko hari uzakurikirana bariya abasirikare ninde wabakurikirana se ko bari batubari babatumye hanyuma dusoreze kuri inkuru y'ikibuga cy'indege cya Njiri cyafunzwe ubu nta ndege zirimo kuhagwa hari yitambitse umuhanda nta yindi yigoma ejo bundi ubu batiri ikibuga cy'indege cyo mu baturanyi hakurya Congo Brazzaville nicyo bari gukoresha nibyo ngibyo ibindi rero ni inkuru zisanzwe n'amahoro muri Congo abanyeshuri batangiye biriya bizamini preliminaire byabo bazabakora bya dissertation n'ubundi urebye ariko hari amakuru mvishe ngo urucuru
ngo leta yavuze ko itazakira n'amasise batazakira ibizamini byabo kandi ejo bundi M23 impamvu itakomeje ngo igane masize kuri territoire ari ukubera ko abanyeshuri bari barimo kujya gukora ibizamini subwo kubikora bazabikora ariko ntabwo ari ukurenganya abana abanyeshuri Jakuma oya bajye bagerageza rwose n'uburenganzira bwa suburenganzira bw'abana kuba hafitwe n'inyeshyamba bikuraho uburenganzira bw'umwana byaba bitandukaniye se n'aba barasubigoma babica ubyo ndamye no kwica ko rero abaturage nabo nuko batumva mu byukuri Theo abaturage nuko batumva abagabo bafite ibibazo araho nshigikira abaturage ntago babakunda uyu munsi ibirigoma nta mutura gushigikiye kisekedi numwe ejo wundi byanuze se bari kubisobanura se leta niri kutwica tegereza M23 iramutsigeze muri goma bayisasira ibitenge uyu munsi situation yari abaturage bafashwe bugwane nitangazamakuru ejo nari kuri BTN nitangazamakuru rya Congo rimeze nk'abari abatu uracyumva rivuga oya maze ari mugenzi wanjye twari kumwe na watubonanye yambwiraga kuntu iriya ari kitangazamakuru kujya bataza kurikirana nyiracyo aramurabuliza cyagiye bombi kimara kugwa abaturage batangiye kuvuga bate nimwe muturashe n'igisirikare cya leta yahise ajya gukora live yarirutse na moto itajya gukora live yari yambaye imyenda udupira tw'umukara atangiye gukora live bahise amusibisha kuri YouTube ubu ngubu barimo barabazwa bamutegetse kongera kwisubira akavuga ngo bari kumushinja gushyigikira M23 ngo RDF kandi ijwi ryaragiye ariko babimukurishijeho ntiwumva urumva so urumva ni ikibazo uburenganzira bwa muntu muri Congo ntabuhari ntabwo pe deka twinjire mu kiganiro nari nako twamamaza gana ivuriro Prime Herbal Clinic asigaye noneho ugure imiti y'umwimerere ya indi yo mu bimera ikomoka ku mugabane wa Asia mu bihugu nka China, Malaysia, India, Philippines n'ahandi. Iyi miti ikaba iboneka kuri iri vuriro riherereye mu mujyi wa Rubavu hariya ku muhanda w'amadepo. Hari arete imwe yonyine rukumbi iyo utereye amaso hakurya wabona ibyapa bya Prime Herbal Clinic. Ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara 0788 99 05 76. Ahangaha rero imiti ubona hariya muri Prime Herbal Clinic ikuvura indwara zitandukanye zirimo diabete, umuvuduko w'amaraso, prostate, harimo amibe, umugongo, rubagimpande, ngo n'abandi badashobora gushobora amabanga y'abashakanye ni ibyo ngibyo. So gana muganga Damas hariya rwose akuvure, ari nako ugana urubuga rwa remittance.com aho ushobora kugura umuriro w'amashanyarazi ukoresheje ikarita ya smartphone cyangwa visa card wibereye irwota masimbi ukabigurira abantu bari mu Rwanda. Ushobora kugura abonnement Star Time, ushobora kugura ikarita yo guhamagara ku ya MTN, nanone ushobora kwishyura imisoro n'amahoro mu byukuri ukoresheje iyi karita. Ukeneye ibindi bisobanuro wajya hariya dushyira nimero zacu kuri YouTube channel ukamanuka hasi hari link urayikirikamo ugahita winjira muri iyi sisiteme wasigaye ukigurira ibyo ushaka muri ibyo twavuze haruguru. Theo, tugiye kuganira kuki umujyi wa Goma iherezo ryaho biragenda bite? Umujyi wa Goma urazengurutswe na M23. Yego, hagati ya M23 n'umujyi ubwawo hazengurutswe inkambi. Yego, tuze kutubwira izo nkambi twazimenye, dufite n'amazina yabyo, mayisha aza kubidufashamo. Umujyi wa Goma
ukomeje guhungirwamo n'abaturage bari guturuka hirya no hino kandi barimo abazarendo na FRDC. Wongereho ko M23 yanababwiye ngo muve mu bugwate musubiraho turi twabazaniye n'imodoka zibafasha. Zimwe ziri hariya kuri Trois Antennes ikibumba hano mu kibaya ni hafi anga ni yateganye na Busasamana. Izindi ziri mu Kimoka, izindi ziri hehe mu nzira ijya kuri Masisi kuri territoire. Yes. So kuba Bertrand Bisimwa abwiye abaturage kuriya muve muri Goma amasaha 72 batanze amasaha 72 sibyo ubu tumaze ku amaze kuba 48 aza kuba wenda nka 30 ekata kuva ku isabato ere kuva ku wa gatandatu izi nkuba ziratuma dukora ibiganiro izo ngizo ndazihagaritse mu izina rya Yesu amen. Hanyuma rero ikindi mu gihugu ufite icyo turaza kugarukaho cya Bertrand Bisimwa sibyo hari ahantu nasomaga ejo bundi bavuga ngo ku isi yose umujyi wa Goma uri mu mijyi mito ariko irimwe abasirikare benshi babyita ubucucike bw'abasirikare kandi abasirikare bavuye mu bihugu bitandukanye bafite na tendance zitandukanye harimo n'imitwe y'inyeshyamba nyinshi ariko kandi ku isi yose uyu munsi umujyi wa Goma ni urimwe umutekano muke ari urinzwe akuzwa ari byo harimo JL komando FRDC tubyandike FRDC tubarondore hari abasirikare basanzwe barwanira ku butaka. Yes, abo ni abasanzwe muri infantry harimo abakomando special force bayita lohibu babaye bangahe batatu ni batatu oya ushyizemo JL aba JL garde republicaine special force urumva akazamo aba PME military police PME akazamo air force abarwanira mu kirere akazamo ubwo iyo ni FRDC akazamo marine yego abana n'abarwanira gatatu kane gatanu gatandatu ubwo turacyari ku banyekongo harimo police nationale congolaise urumva none ubwo turacyari ku banyekongo tugeze kuri ya mitwe yitwaje intwaro yahoze ari inyeshyamba ubu zikorana na perezida Tshisekedi wirinde kubita abazarendo ntaya tubavuga bari yes APCLS harimo nyatura abazungu nyatura abazungu akazamo pareko FF pareko FO nabonaga wongeramo abandi reka tubasubiremo abanyekongo gusa sibyo harimo ibice bibiri harimo FRDC hari abasirikare basanzwe ingabo zirwanira ku butaka hari JL hajya n'abarinda umukuru w'igihugu garde republicaine hari amakomando bariya bahibu hari indi forces speciale hari abapm hari air force hari marine hari polisi haje n'abandi babandi bari bo mujyi wa Goma ngo safisha Goma buriya n'undi mitwe uhari nawo dore indi mitwe yavutse rero hari ya PCLS hari nyatura hari pareko hari mayimayi sims na sims abanyamahanga noneho bundi twabara hari sadeke hari bogina hari FDR hari MONUSCO n'abandi tutavuze b'abanyamerika bavuzwe n'ibiki bari mu mujyi umwe urumva ni umujyi umwe urimo
iyo mitwe yose 19 hafi. Can you imagine? Kama umbwire uwo mugi noneho atogo magingo yangaya wamaze kugotwa bamaze kugotwa magingo yangaya wamaze kugotwa kandi aba bose bari bahuje umugambi wo kurasa M23 ntago batagize irabananira irabirukwankana bose bamaze kwihuriza hamwe mu mugi wa Goma ubwo nituvuze ibikoresho bihari ibikoresho biri mu mugi wa Goma ni byinshi ni hake muri Afrika wapfa kwibona muri iki kinyeja ni byinshi iyi mitwe yose irunze muri Goma umuturage ari gupfa umuturage ari kuburara umuturage yabuze uko abigenza iyi mitwe yose yuzuye hari ukibaza ngo iherezo rya Goma ni irihe icyo kiganiro rero tugiye kujya Theo umugi wa Goma muri ari kintu abantu bibeshya cyane M23 nabonyemo abantu bakora ibintu byabo bitonze bararebye babona umugi wa Goma ushobora kubateza ibibazo bitari ngombwa uyu munsi umugi wa Goma FRDC yagize gutya ravuga iti M23 iri kugira imbaraga reka tukwereke twebwe reka dufate isi yose yumva impunzi cyane kuruta undi muturage reka dufate ikintu cyari cyo cyose gishobora kurengera iki umugi wa Goma tugerageze ikintu cyari cyo cyose gishobora kurengera iki umugi wa Goma ubwo ikintu cyabayeho ni iki mu gihe babitekereje gutyo M23 ricaye irabireba iravuga ati fite abantu muri ya muri guverinema reka twumve icyo bagiye gukora baraturiya baraceceka suko M23 yananiwe gufata umugi wa Goma suko yabinaniwe irangije itegerezanya amatsiko menshi yo kureba ikintu bagiye gukora aba bagabo baba baravuze ukumve ikintu badakunda iki badakunda abaturage baragenda bagufatira inkambi bafata abaturage bahunze zari inkambi eshatu baravuga ati yego na Kanyarucinya niriya yo kuri Hotel Karibu hafi ya Hotel Karibu irimo ingwate ni bari Dombosko ni bari irimo ingwate z'abantu yego barangije aravuga bati rero aba bantu ntituzemera ko bafata Goma igisirikare dufite ejo gishobora kunenerwa kuko wagina bayikwikiwa igicanga bayirukankana bayigeze sake FRDC bayikwiriya na FDLR bayigeze sake avuga ati reka tukwereke noneho kizaba icyaha cy'intambara nabo bazatinya kwinjira muri uriya mugi baragenda bagufatira icyo bita inkambi inkambi rimwe metero edizo yatubwiraga yes imwe metero metere edizo yatubwiye imbari bukriye ime indi bukriye ime baragenda bagufatira icyo bita inkambi bazizengurutse umugi wa Goma fuga ati nibaza hazi izindi ziyongera kuri ziri ubu ni zingahe yego zimaze kuba 8 harimo nitundi ngatungaye nibagiwe umugi wa Goma uzengurutswe n'inkambi 8 uzengurutswe n'inkambi 8 yes arizo izi zikurikira hari inkambi yari abita ku kimashini akazi inkambi yitwa Rushagara ziregeranya aho ngaho bagiye bazitondeka akazi inkambi yitwa Samsam nayo ni muri bira bice bya zamwo guzamwo kujya za rusayo akazi nkambi bitaburengo iri hepfo yo ikora ku muhanda wa ruguru no ku muhanda wa hepfo akazi nkambi yitwa Dombosko Ngangi akazi nkambi yitwa Kanyarucinya akazi nkambi yitwa Kahembe akazi nkambi yitwa Nzulo sose zizengurutse umugi wa Goma
Kenya rucira. Donke no ruzitiro rw'umujyi wa Goma. Abantu nibo babaye uruzitiro kurindiza ingabo kugira ingabo zibwe uruzitiro kurinda abantu. Ambi nyinshi baragiye bazirunda hehe mu ruhande rwerekera amasisi dusamukuru rya kwishyamba. Inkambi ya Kanyarucunya nayo irahanga bose ushaka guta arije sasu. Nejo ngo arabigerageje. Yego. Urumva? Noneho baricara baravuga bati rero uko ni ibintu bimeze. M23 nibeshe gashaka gukandagira mu mujyi wa Goma. Tuzafata amabombe tujugunye mu ki? Muri za nkambi. Muri za nkambi. Urumva? Yes. Niyamara kujugunya kuri za nkambi ubwo tayari amahanga azasakuza. Pateo. Nange kuvuga mu giswahili kubera ko ari umuntu gato kuvuga nano ku ruhande. Nta kibazo aracyumva. So, urumva? Icyo bategereje kubyaza za nkambi umusaruro bakakora dega. Yes. Dega ituma amahanga asakuza. None niba mara gukora dega bazabyitirire M23. M23 nayo ariyo mpamvu nakubwiye ati barashishoza baricaye barareba baravuga ati none iyo goma yanyu mushaka kudutegamo imitego muyigumane natwe tuzayigota. Urumva? Kwa gatanu. Kwa gatanu ufite video mbabarira dushyiremo ijwi. Kwa gatanu bombe yaguye hariya. Njye nkunda kwiganira n'abanyamakuru bo muri Kongo. Narababaje ndababaza ati se mu by'ukuri iriya bombe yaturutse hehe? Barangije baranyibwira ati rwose bombe yaturutse mu ngabo za leta. Yes. Nuno nza kubihuza n'uburyo abaturage nabo babivuze bari baranga mu nkambi bari no bari no kwigara ega buriya ngo abantu benshi ngo banapfuye bapfuye bari kubarasa kubera kwigaragambya amasasu se ndibayumvise bumije bya amasasu babigira yego n'abanyazombi wa mugambi reka noneho tubiviremo rimwe batazajya bagira ngo niki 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 bya bindi byamenyerewe ngo kuko isi yararwaye mayi abantu bavuga kuri ngo ahangwe biki na biki na biki uwo munyamakuru dore naba abanyamakuru uwo munyamakuru zantu bamugeze dore ngo dore nguyu nguyu noneho wiyumvire umunyamakuru bwe ari kuri tele ari kubaza abaturage ari muri interview singibi barimo baravuga bati ngaba ni gute igisirikare cya leta ahugiye ngo kijye kurasa abo bahanganye kirahindukira imbunda kikarasa mu nkambi aba n'abaturage bahiye abaturage bo mu nkambi
sibyo bamara abantu bakasakuza bakavuga ibitari ariko bona maraporo ngo yasohotse ari ari cyo bita nabonye bona maraporo ngo harye ngo leta zunze umwe za Amerika koko iyi ni ibinyugu nyugu pe ba ese erega nabamuniga ntama niyo batuye ayiwe bajye babanza bagakora iperereza bajye babanza bagakora iperereza Amerika mwahubutse uri ari kintu bita igisebo mu byukuri uyu munyamakuru uzurwari ubu ngo iki ntuze ya ari bindi baso UN Medicate ya bisoye ntige bentuka eta ntago yageze atangaza wari we inyo europeene kawa yatangaje oya bavuze ko bagomba gukora iperereza abakoze ibingibi bagahanwa teo inyo africaine yego babivuze yego teo uribuka yeah. Muri stade de l'unité ubushize umusekeye yateyemo bombe gahitana abantu bibereye muri entrainement z'umupira w'amaguru none se nemu ventro yarari kuri komva yatera bombe muri stade M23 se niyo yagi mugunga ikica abandika ikarya inyama kujya kurasira noneho mu nkambi niho handi twa turi kuvuga ngo bakimara gushyiraho iriya nkambi wabaye umugambi wo kugira gute ziriya nkambi kwari umunani ni nkambi umunani harimo byere nibagiwe wari umugambi wo kureba uburyo bateza dega muri ziriya nkambi bakabyitirira M23 so ibi byatangiye impamvu y'igibombe ni iyi bakimara gufata bira bice bya rubaya ngungu bira bice byose bya za mu Rwangara hari hari abarundi benshi iki byose bagize uburakari baravuga ati none wabaginga badureka tubereke yuko isi izikureba bagize ipfunwe n'uburakari n'ubwoba n'umujinya barasa mu baturage bamaze kurasa mu baturage bo biyibwira ko abaturage ari abana abaturage abanyamakuru baje barivugira kugeza amagingo y'umunyamakuru uwo nguwo wari kubabaza sindi buvuge amazina ye gusa ikinyamakuru cyo kitwa niba ari Kivu Morning Post urumva kugeza amasaha arimo arabazwa yategetswe kugira gute gusibya iki gusiba i video kuri YouTube channel ya YouTube yiwe ariko reka nkwereke ubu bari kumugerekaho yuko akorana n'iki na Emma muyaya yanditse sibyo reka me gusomere si kuri X banditse tempête d'intimidation Goma des journalistes de Kivu Morning Post obligés de démentir leur vidéo filmé en direct des bombardements abarimo twabereka mukanya abangaba twavuga gamuka de déplacer par les troupes de Tshisekedi à Mugunga Lac Vert ils sont les seuls à avoir filmé les tout premiers témoignages des victimes des bombardements des populations déplacées de Mugunga le vendredi le 3 mai 2024 Ornel et Blaise n'abanyamakuru ont été obligés de démentir leurs propres vidéos sous forte menace d'élimination physique en cas de non-exécution de l'ordre de Félix Tshisekedi. D'après des proches, les dites journalistes à Goma, c'est Patrick Muyaya, ministre de la communication et porte-parole du gouvernement de Tshisekedi. En personne, qui les a appelés au téléphone pour leur transférer une importante somme d'argent avec demande de supprimer toutes les vidéos capturées au cas. Les deux pauvres journalistes se sont vus obligés de tourner une vidéo de démenture pour, disais-tu, ne pas s'exposer à la mort. Vous savez qui est-ce qu'on dit là? Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Abayazanye ntibaranayaba ahubwo bari kwentimida nimwanga turabica tosha yaba ubundi ni ukuvuga ngo abanyamakuru byanze bikunze uya mukanya mugenzi wawe gaturi kuvugana yes yari kuvugana nabo bari kumubwira yuko barimo kubazwa kandi bategetswe gukuraho iki iyo nkuru ikindi nanone
bari kubashinja gukorana n'imitwe y'iki yiterabwoba urumva so umujyi wa Goma nuko nguko abantu babayeho uri menace na natugayo yego ubu no kuvuga ngo umujyi wa Goma uburyo wazengurukijwe inkambi umujyi wa Goma wajemo abazarendo bangana kuriya umujyi wa Goma urimo imitwe irenga 18 ariyo twibagiwe ari niyo twibagiwe so teo umujyi wa Goma uri mu kaka hanyuma rero nanga ati amasaha 72 amasaha 72 iriti matumo sinanga numwe mu bayoboke ba AFC babivuze ikiriho ashobora kurangira ejo cyangwa ejo bundi icyo ndi kwibaza ese baba baravuze biriya ari ugukina baba baravuze biriya ari ugukina ubwo abaturage nimwebwe bategereze nimwebwe bategereje kubera ibyo mwavuze rubaya baratakambye murabatabara yes ingungu baratakambye murabatabara sibyo ese hari mwaba mugiye kubatabara ese iriya mitego muzayigenza mute ko mwabahamagaye ngo bave mu nkambi Sadek nayo yakomeje ngirongererwana babahamagaye ngo bave mu nkambi bashyiriyeho n'imodoka ako je tuzana bazi ko arinda hari abashoboye ako se banyuraye babamara ejo hari abatangiye kuzamuka aya iriya ni video y'ubushize yagiye abazana ndo barwanira ajya baruguru urumva ubwo ejo tuzabaza M23 tubabaza tese harabigeze bataha byibuze ubwo tuzamagara barinda dusabe barinda zajya twitaba yajya twitaba rwose barinda turaguhamagara ukatwihorera barinda rwose uzajya twitaba nkuko nabandi bitaba kuko twe turaguhamagara kuva yajyaho twatavugana na ntabwo aratwita turamuhamagara rige turamuhamagara ubwo twari kwabona abandi bo yabitabye se nawe cyangwa ujya bazada tuke nk'anjiki akareka barinda rwose adufashe tubivugiye hano bingwa rwose ujye twitaba turabigusabye afande wiri iyo tumamagaye arita wowe kuki udashaka kutwita na mbere turabisimye tumushaka aratwita Laurencia Kanyuki aratwita ariko rwose mudufashe ejo zatwitabe ejo nshingano zawe yego ejo zatwitabe cyangwa se tuzihamagarire Laurence Kanyuka so teo ibindi byigimbitse hari nitwazabigarukaho ku munsi w'ejo tureba niba hari impunzi zatashye tureba aya masaha 72 icyerekezo cyayo ndabizi ko hari ikindi kiganiro kuri RBA dusoreza tunabararikiye kuza gukomeza gukurikira kuko iyi topic tuza gukomeza n'ubundi yego inshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose reka tubashimire gusa umujyi wa Goma icyo tuwifuriza ni umutekano yaba guverinema itanze umutekano byaba ari sawa ariko nanone mu gihe bikomeje kunanirana abo bireba mu 23 niba mubona ko ibintu byananiranye namwe muze muhereza abaturage iki umutekano ntabwo dukeneye ko abaturage bahora mu kangaratete ntabwo dukeneye ko abaturage babaho nabi icyo dukeneye ni umujyi wa Goma utekana tutitaye kuwatuma haza iki umutekano deka tubashimire inshuti bakunzi bacu icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu ubya buri munsi amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe ciao te wakoze ciao tunashimira team yadufashije gutegura aya makuru harimo Theodore Magarambe harimo imboni zacu ziri hirya no hino harimo na cameraman wari kubanga bw'ibyuma Alfred Imana ibamumugisha